Hari abantu Imana igiye gukora ku mutima ku buzima bwawe, hari abantu Imana igiye gukora ku mutima mu byagucanze bicanguke. Haleluya! Wowe udafite akazi, wowe mushomeri, Imana agakanya hari abo igiye gukora ku mutima baguha akazi. Wowe wabuze fiance, hari abo Imana igiye gukora ku mutima ubone fiance. Humura aka kanya, nkuzaniye ijambo. Wa mukobwa we, kiranuka, Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umusore yakoze ku mutima. Wowe wabuze urubyaro, wowe wabuze urubyaro, ndagutangariza amakuru akubwira ngo kiranuka, Imana ikore ku mutima, iraguhuza n'igisubizo cyawe, kubera ko Imana yiteguye kubagira neza, yiteguye kubarengera, yiteguye kubaha umugisha. Ariko wowe ubwawe irashaka gukora ku mutima wawe aka kanya. Imana ikore ku mutima wawe, ibyo ukwiye gukemura ubikemure, ibyo ukwiye guhindura ubihindure, ibyo ukwiye gukora ubikore. Uhere aka kanya Imana ikore ku mutima wawe, inaguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Wowe wabuze urubyaro, humura, Imana yaruguhaye. Uko Imana ituma bashaka, igatuma babyara, ituma batwita, ituma babyara, ituma babyara, ituma bigisha. Humura, ikibazo Imana yavuganye nawe ije kugisohoza. Tubahaye ikaze kuri Sam TV Rwanda, tubahaye ikaze kuri Sam TV Rwanda. Niba utarakora subscribe, nicyo gihe cyo kuyikora ukajya ukurikirana ibiganiro byacu n'ubutumwa bwacu. Mwanya isaha Imana imaye ijambo rikubwira ngo ry'ubuhanuzi, rirakubwira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima, cyangwa se guhura n'uwo Imana yakoze ku mutima. Kugira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima, nuko ibanza igakora ku mutima wawe ubwawe. Igiti cyiza kivaho imbuto nziza, igiti kibi kivaho imbuto mbi. Kugira ngo rero iguhuze n'uwo yakoze ku mutima, nuko wowe ubwawe ibanza gukora ku mutima wawe. Iryo jambo narikuzaniye rikubwiye ngo Imana ikore ku mutima wawe, ibanze iwuhindure, iguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Muri Yesaya harabivuga neza, ubwo Imana yagiraga Yesaya igiye kumutuma, imukozi ikara ku munwa, irabanza yotsa umunwa, irabanza imukozi ikara ku munwa, irangije iramutuma. Nkuzaniye ijambo rero rikubwira ngo iguhuze n'uwo yakoze hehe ku mutima. Nicyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Iyi saha niryo jambo ry'ubuhanuzi nkuzaniye. Nijoro nabitekerejeho, ndibaza turaganira iki. Imana imi jambo rivuga ngo Imana igiye kuguhuza n'umuntu yakoze hehe ku mutima. Ugiye muri Bibiliya mu ijambo ry'Imana, usoma mu rwambere rwa Samweli, ukabona uburyo ki Imana yafashe Sawuli ikamuhuza n'umugaragu we yakoze ku mutima. Ukongera ukabona uburyo ki Imana yafashe Sawuli n'umugaragu we ikabahuza na Samweli uwo yakoze hehe ku mutima. Imana ishimwe cyane. Ukongera ugasanga ahantu Sawuli nawe ubwiwe Imana yamuhuje n'ingabo yakoze ku mutima. Sabo gusa, Imana irongera ifata umugabo Eliya imuhuza na Elisa uwo yari yakoze ku mutima. Irongera ifata Elisa imuhuza n'umugore w'umushunemu uwo yari yakoze hehe ku mutima. Nakuzaniye ijambo nkubwira ngo uyu munsi iyi saha Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nuko ngo igihe kimwe uwo bita Elisa umuhanuzi w'Imana aragenda agera agiye gukorera Imana, ahura n'umugore w'umushunemu. Bamaze guhura ngo aramubwira ngo agende iwe amucumbikire ngo basangire. Ageze barasangira, ngo ubwo yajyaga ahanyura yajyaga agera bagasangira. Nuko ijambo ry'Imana rikatubwira ko igihe kimwe umugore arangije abwira umugabo we ngo mbonye ko uyu muntu w'Imana uwo utunyura hari umuntu w'Imana koko, ngo none reka tumwubakire. Haleluya! Ngo tukwubakire icyumba mu cyumba cyo hejuru tuhamutuze, ngo ubwo azajya aza ajye aruhukiramo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Maze arangije nuko ngo Imana nayo irongera ifata Sawuli. Sawuli agenda agiye guhiga indogobe za se. Mu guhiga indogobe za se nicyo yaragamiriye. Yaragambiriye kureba indogobe za se, ajyana n'umugaragu we. Bamaze kujyana bagiye bagera mu nzira bazishaka barazibura. Muko kuzibura, Imana yateguye umugaragu wa Sawuli we yari yamaze gutegura ubundi buryo bwa kabiri. Uburyo bwa kabiri yateguye nta bundi. We yaravuze ngo Yaratekereje mu mutima we aravuga ngo ntabwo ndagenda gusa, ahubwo reka ngire icyo nitwaza, na nyuma yo kugira icyo nitwaza reka ndeke dushakishe amaboko yacu, dukoreshe ubwenge bwacu, nimbona byanze ndaza gukoresha uburyo bwa kabiri. Uburyo bwa kabiri yakoresheje ni ubuhe? Ajyanye na Sawuli bagiye gushaka indogobe za se, bamaze kuzishaka ni iza se Kishi, barazibura. Bamaze kuzibura nuko Sawuli abwira umugaragu we, aramubwira ngo dusubire mu rugo. Undi aramubwira ngo hoya databuja. Arangije aramubwira ngo ahubwo ahangaha kuri uyu musozi hari umuntu w'Imana, hari umukozi w'Imana, hari umuhanuzi w'Imana, reka tugende tujye kumusanga tumugishijemo Uwiteka iki inama. Mu kujya kumugishirizamo Uwiteka inama, Sawuli abyumvishe arangije aramubwira ko nta kintu, ko nta turo yo kumutura mfite, ko nta cyo kumuha mfite. Arangije aramubwira ngo hano hari icyo mfite. Haleluya. Amaze kumubwira ngo hari icyo afite, nuko barangije baragenda bajya gusanganira Samweli. Bageze gusanganira Samweli, bahura na Samweli, Imana yamukoze ku mutima, yamaze kumubwira yuko hari uzaba umwami wa Isiraheli, hari uzaba umwami yatoranyije, kubera ko Abisiraheli bari bananiwe, bari barambiwe kuyoborwa n'Imana, bashaka kuyoborwa n'umwami, bashaka kwimikira umwami. Imana irangije irabareba, irababara cyane kubera ko banze kuyoborwa nayo, bagashaka kuyoborwa n'umwami. Irangije batoranyiriza umwami. Muri uko kubatoranyiriza umwami, muri itegura uwo bita Sawuli, imutegura itamuteguje, we aragenda. Irangije izimiza indogobe za se, agenda agiye gushaka indogobe, naho agiye mu mugambi w'Imana. Nuko kugenda mu mugambi w'Imana byatumye ahura na Samweli. Samweli Imana irangije iramusanga, iramubwira ngo uwo uzimikisha amavuta araje, genda mutegereze, araje, araza gusanga. Nuko ngo Samweli ari aho ngaho ategereje, agiye kubona abona Sawuli araje, aza ari kumwe n'umugaragu. Bamaze kumugeraho nuko Samweli Imana iramubwira ngo wa wundi nakubwiraga ni uwo nguwo, uwo nguwo niwe natoranyije uzaba umwami wa Isiraheli. Bamaze guhura Samweli aramwakira, amaze kumwakira aramubwira ati genda. Haleluya. Aramubwira ati Imana yakuntumyeho, amuha amakuru y'icyo Imana yavuganye nawe, n'uburyo Imana yamubwiye ko ari uzaba umwami wa Isiraheli. Arangije aramubwira ngo manuka ugende ukanunge karuta utundi, ugere i Rama urahasanga abahanuzi, nusanga bahanura urahanurana nabo. Amaze kugerayo nk'uko yabivuze, Sawuli agezeyo, ndi kubivuga muri make turaza gusoma mu ijambo ry'Imana. Amaze kugerayo asanga bahanura koko, arangije ahanurana nabo. Nyuma yo guhanurana nabo aragenda asubira kwa Samweli. Bamaze guhura nuko Samweli arabafata barazamuka mu cyumba cyo hejuru. Bageze mu cyumba cyo hejuru ngo nuko arabagaburira, arabakira. Amaze kubazimanira ku murongo wa 26, aho ngaho ni urwa mbere rwa Samweli igice cyaho cya 10 umurongo wa 26, ngo nuko amaze gutoranywa no guhabwa isezerano yuko ari uzaba umwami, nuko arangiye Samweli aramubwira ati ngaho nimumanuke mugende, indogobe za so zamaze kuboneka. Haleluya. Kuko indogobe zari zamaze kuboneka, ngo nuko Sawuli apanga gutaha, agiye kumanuka ngatahe. Nuko ngarangije ngamanukana iwe i Gibeya, ngajyanye n'ingabo iz'Imana yakoze ku mutima. Hari abantu Imana igiye gukora ku mutima ku buzima bwawe, hari abantu Imana igiye gukora ku mutima mu byagucanze bicanguke. Haleluya. Wowe udafite akazi, wowe mushomeri, Imana yakanya, hari abo igiye gukora ku mutima baguha akazi. Wowe wabuze fiance, hari abo Imana igiye gukora ku mutima ubone fiance. Humura aka kanya, nkuzaniye ijambo rikubwira ngo Imana iguhuze n'umuntu yakoze ku mutima, ariko mbere yuko iguhuza n'uwo yakoze ku mutima, oh haleluya, nawe irabanza ikore ku mutima wawe. Ntawasoroma igiti imbuto nziza ku giti kibi, ntawasoroma itunda ku giti cy'indimu, ahubwo itunda risoromwa ku itunda, kugira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Nuko nawe ibanza ikagukora hehe? Ikagukora ku mutima. Iyi nkuru Twaganiraga cyangwa se ubuhanuzi ndi kubagezaho nta handi tubusanga, ni mu rwa mbere rwa Samweli, urwandiko rwa mbere rwa Samweli, igice cyaho uhereye ku cya 9 ukageza ku cya 10. Aho niho nababwiye, nizo nkuru nabasomeye, nizo nkuru nabaganirije, nizo nkuru mbabwira. Ariko ndakubwira ngo ndabisanisha n'ubuzima bwawe, ndabisanisha n'ubuzima bwanjye. Iyi saha Imana yambwiye ngo igiye kuguhuza n'uwo yakoze ku mutima, ariko mbere yuko iguhuza n'uwo yakoze ku mutima irabanza ikore ku mutima wawe. Ese kushaka ko ubona ibyiza wowe utanga ibyiza? Ese kushaka ko bakugira neza wowe ugira neza? Ese kushaka ko bakuvuga neza wowe uvuga abandi neza? Imana irakubwira ngo uyu mwanya mbere yuko iguhuza n'uwo yakoze ku mutima, tegura umutima wawe ubanze uwukoreho. Hereza Imana umutima wawe ibanze uwukoreho. Yosuwa 3:5 haravuga ngo mwiyeze kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwe, kugira ngo Imana igire icyo ikora ku buzima bwawe, kugira ngo iguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Iragusaba kwezwa, iragusaba gutungana, iragusaba kwihana, iragusaba guca bugufi, iragusaba gukora imirimo myiza. Nuko barangije barabikora. Mu kwiyeza kwabo icyaje kuvamo Yeriko yari ku buzima bwabo yaje kuriduka. Ndakubwira ngo nawe iyi saha niwiyeza, nuca bugufi ukizera Imana, ibyari nk'imisozi imbere yawe, ibyari bimeze nka Yeriko uyu munsi birariduka. Abo wari ukeneye bakugirira neza uyu munsi urababona, ineza wari ukeneye uyu munsi urayibona, usi burahinduka. Ariko Imana irashaka ko wowe ubwawe ubanza ukezwa, ugatunganywa, ukabanza ugakorwa ku mutima. Wamara gukorwa ku mutima, Imana igakora ku mutima abo yateguye kuguhuza nabo. Kugira ngo Imana igukore ku mutima ukeneye amafaranga ubone amafaranga, kugira ngo uhabwe amafaranga n'abayaguha nuko nawe utanga amafaranga. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo ukuboko kudaha kuzakina, rikongera rikambwira ngo gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Kugira ngo rero wakire umugisha nawe ugomba gutanga icyo ukeneye, nawe udasaba ugitanga. Niba ushaka kubabarirwa nawe banza ubabarire. Ariko ndakuzaniye ijambo rirakubwira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Iyi saha Imana igiye kuguhuza n'uwo yakoze ku mutima. Wa musore we kiranuka, izera Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umukobwa yakoze ku mutima. Wa mukobwa we kiranuka, Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umusore yakoze ku mutima. Wowe wabuze urubyaro, ndagutangariza no kubwira ngo kiranuka, Imana ikore ku mutima, iraguhuza n'igisubizo cyawe, kubera ko Imana yiteguye kubagira neza, yiteguye kubarengera, yiteguye kubaha umugisha. Ariko wowe ubwawe irashaka gukora ku mutima wawe. Nimara gukora ku mutima wawe, ikore no ku mutima urakugira umumaro. Oh haleluya! Imana yiteguye kubagira neza. Nakuzanira ubuhanuzi bukubwira ngo Imana igiye kuguhuza n'umuntu yakoze ku mutima. Mbere yuko dusenga nabibutsaga ahantu navugaga, ni urwa mbere rwa Samweli igice cyaho cya 9 niho inkuru itangirira ikageza kuri 10. Ariko aho hantu hari guhura n'Uwimana akoze ku mutima ni umurongo wa 26, hatubwira ngo nuko Sawuli amanuka agiwe i Gibeya ajyanye n'ingabo zimushagaye iz'Imana yakoze ku mutima. Imana igiye gukora ku mutima wawe, Imana igiye kuguhuza nawe yakoze ku mutima. Nubwo ubona uri umwe, Imana iraguhamagaye iraguha ingabo. Nubwo ubona nta bushobozi ufite, Imana iguhamagaye iraguha ubushobozi. Nubwo ubona nta butunzi ufite, Imana iguhamagaye iraguha ubutunzi. Humura witinya, emera umugambi w'Imana, emera ubushake bw'Imana. Imana iraguhuza n'umusubizo byawe, iraguhuza n'uwo yakoze ku mutima aguhereza icyo ukeneye. Niba amafaranga, Imana iraguhuza n'uwo yakoze ku mutima aguhe ku mafaranga. Ariko se wowe uri gukora iki? Uri kwitwara iki? Icyo ukeneye ku Mana irashaka ko nawe ugikorera abandi. Oh haleluya! Ngo umwigisha agabane n'uwigishwa. Ibi nkubwira nanjye ndabisabwa. Uko nkubwira kiramu guhuza n'uwo yakoze ku mutima, nanjye nikiramuza n'uwakoze ku mutima. Uyu mwanya, isaha, iki kirere turimo, iyi TV ndiho, iyi channel ndiho, nuko Imana yabakoze ku mutima. Niyo mpamvu akanya yabaye gushinga iyi channel, bamara kuzishinga bakaduhamagara tukaza tukavuga icyo Imana yaduhaye. Nuko yabakoze ku mutima, natwe ikadukora ku mutima, ikaduha ijambo ryo kuvuga. Nawe aka kanya Imana ikore ku mutima wawe, ibyo ukwiye gukemura ubikemure, ibyo ukwiye guhindura ubihindure, ibyo ukwiye gukora ubikore uhere aka kanya, Imana ikore ku mutima wawe inaguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Oh haleluya! Iryo ni ijambo Imana yampaye ngo nkuzanire. Imana igiye kuguhuza n'uwakoze ku mutima, mwene data. Imana iguhuze nawe. Ariko ibanze iyo utunga urutoki izindi zirakureba. Bishatse kuvuga iki? Niba iraguhuza n'uwo yakoze ku mutima, nawe ibanze ikore ku mutima wawe. Abisirayeli babanza kwiyeza kugira ngo Yeriko iriduke. Bamaze kwiyeza baniyiriza ubusa, ariko Imana irangije iri Yeriko yari iri ku buzima bwabo, nawe Yeriko yawe yariduka. Ariko nakubwiye ngo Imana igukore ku mutima, iguhuze n'uwakoze ku mutima. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Oh haleluya! Ndumva twasenga. Urumva urwaye, fata aho urwaye, tugiye gusenga. Urumva ufite ikibazo, izere iyi saha Imana yiteguye kukugira neza. Urumva hari icyo ubura, Imana yiteguye kukurengera. Kubera ya kanya Imana yanzanye, naje nk'umukozi wayo, naje kukubwira ko Imana igiye kuguhuza n'uwo yakoze ku mutima. Iyi saha yakoze ku mutima wanjye, irambwira ngo nkuzanire ijambo. Niyo mpamvu ndikuzaniye kugira ngo nawe uryumva ikore ku mutima wawe, iguhuze nawe yakoze ku mutima. Twese twunguke, twese tubone umugisha, umwigisha agabane n'uwigishwa, uko ijambo ry'Imana ribivuga. Imana ibahe umugisha. Oh haleluya! Ni Samweli abayisenga. Ndashoje, ariko tugiye gusenga. Wowe wumva ufite ibyakunaniye, hari ingeso zakunaniye, hari icyaha cyakunaniye, waba wananiwe no kureka inzoga, Imana igiye gukora ku mutima wawe uyireke. Waba wananiwe no kureka ubusambanyi, Imana igiye gukora ku mutima wawe ubureke. Fata icyemezo, fata icyemezo aka kanya aho uri. Niba ubasha gupfukama, pfukama. Niba uri muri tagisi, niba uri muri tagisi, izere mu mutima. Niba uri ahantu ubasha kuzamura ikiganza, ntukizamure, tugiye gusenga. Ariko Imana iraguhuza n'uwakoze ku mutima, yabanje gukora ku mutima wawe. Imana iragushaka mwene data. Niba ukijijwe, Imana igiye gukora ku mutima wawe. Nawe udakijijwe, igiye gukora ku mutima wawe. Irashaka ko twezwa, irashaka ko dukiranuka kugira ngo iduhuze n'umuntu yakoze ku mutima. Kimanuka we, Imana iguhuje n'uwakoze ku mutima. Imana ikugiriye neza, Imana irakuzamuye, Imana izamuye cano yawe. Humura, Imana iri kumwe nawe, kuko Imana yavuganye nawe. Imana yumvishe gusenga kwawe, kandi Imana ikubereye maso. Humura Beni, nawe Imana ntikwibagiwe. Imana iri kumwe namwe, kandi Imana ibagire neza. Wowe unkurikira akanya, ndakubwira ngo humura, Imana niyo kwizerwa, ibyo yavuze no kubikora izabikora. Izere kandi akanya Imana ikugire neza mwene data. Wowe wabuze Menervari, Imana iguhaye Menervari. Wowe wabuze urubyaro, humura, Imana yaruguhaye. Uko Imana ituma bashaka, igatuma babyara, ituma batwita, ituma babyara, ituma babyara, ituma bigisha. Humura, ikibazo Imana yavuganye nawe ije kugisohoza. Witinya, wikuka umutima, Imana irahari. Reka dusenge mu izina rya Yesu Kristo. Data, ndagushimiye kubw'abana bawe bafashe umwanzuro. Hari abazamuye ibiganza, hari abapfukamye, hari abizeye mu mutima. Urera aka kanya, ndasenga ngo ubuzima bwabo buhinduke. Ndasenga ngo ibyo wavuganye nabo ubisohoreshe umwete wawe. Nukore nk'Imana, niwigaragaze nk'Imana. Huza buri muntu wese, Data nyir'ingabo, n'igisubizo cyiwe. Urera aka kanya, abari barwaye bakize, abari bananiwe baruhure, abari bafite inzara n'inyota, Mana nyir'ingabo bahereze icyo kunywa. Ndabizi kuri Imana, shoboza abantu gukiranuka, shoboza abantu kwezwa, shoboza abantu kubana nawe. Urera aka kanya, abo byari byacanze ubicangure. Ndasenze nizeye kuri Imana isubiza, kandi uri Imana ihindura amateka, uri Imana ikuraho ikibazo ugatanga igisubizo. Ganza kandi utegeke. Urakoze kuri Imana wumvishe gusenga. Bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo wacu. Amena.